abandi bari kwirukanka ibintu byakomeye, ariko twebwe turiho, turi mu nzu yawe. Ubihimbarizwe, ubihimbarizwe, ubihimbarizwe. Nta kindi cyabikoze, ni imbaraga zawe, ni ukuboko kwawe, ubishimirwe. Tugeze mu mwanya wo kumva ijambo ryawe, reka rigire umumaro ukomeye mu mitima yacu, reka rigire ibyo rihindura, rigire ibyo risenya, rigire ibyo ryubaka, mu izina rya Yesu. Imbaraga zawe nizirishorere, zikora ibyo abantu batashobora. Umwuka wera nabe ku mukozi wawe, amuhangeho cyane, avuge ariko avugishijwe nawe. Avuze ibye ntago byakunda, izi korari zivuze ibyazo ntibyari gukunda, ariko ubwo ari we bari kuvugira, ubwo ari mu izina ryawe, rya rindi rihagurutsa abarwayi, rya rindi ryadukuye mu byaha, rya rindi ryaturokoye, rya rindi tuvuga abadayimoni bagahunga, muri iryo zina. Sifa kwa Mungu, sifa kwa Mungu, sifa kwa Mungu. Muri iryo zina ibirema bihaguruke, impumyi zihumuke, ibiragi bivuge, ibipfa amatwi byumve, mu izina rya Yesu. Niko ijambo ryavuze ngo haracyari ibyiringiro, ngo igiti ko cyatemwa, ngo umuzi ugasazira mu butaka, ngo iyo cyongeye kumva amazi ngo kirashibuka, ngo kikagira ibibabi by'ibitontome, ngo kikagira ubuzima nk'ubwa mbere. Reka ijambo ryawe rireme ibyiringiro bishya, reka ijambo ryawe rigarure ubuzima, basubiye inyuma bagaruke. Ijambo ryawe rigira umumaro. Turagushimiye hari n'umukozi wawe, tugukomeye mu mashyi, tugushimira mu izina rya Yesu. Dusome ijambo ry'Imana dusanga mu ndirimbo za Salomo. Mu ndirimbo za Salomo igice cya mbere umurongo wa 5. Indirimbo za Salomo igice cya mbere umurongo wa 5 aravuze ngo, yemwe mwa bakobwa b'i Yerusalemu mwe, ndirabura ariko ndi mwiza, sa n'amahema y'Abakedari n'inyegamo za Salomo. Mwe kundeba nabi nuko nirabura, nabitewe n'izuba ryambabuye. Abahungu ba mama barandakariye, bangira umurinzi w'uruzabibu, ariko uruzabibu rwanje sinarurinze. Yeme uwo nkundisha umutima, mbwiraho uragirira, naho uzagiza ku manywa, kuki namera nk'uwatwikiriwe hafi y'imikumbi y'abagenzi bawe. Dukomeze imbere ibice 2 umurongo wa 3. Ibice 2 umurongo wa 3. Kumutapuwa mu biti byo mu ishamba, niko umukunzi wanjye ameze mu bahungu. Nicaye mu gicucu cye nezerewe, amatunda ye yarandyoheye. Ibice 3 umurongo wa 4 muri ico gitabo. Nanone ibice 3 umurongo wa 4. Tugitandukana gato, mbona umutima wanjye ukunda, ndamufata nanga kumurekura, kugeza aho namugejeje mu nzu ya mama, mu cyumba cy'uwambyaye. Dusoreze ku bice 8 umurongo wa 8 w'ico gitabo. N'ubundi dufite murumuna wacu utarapfundura amabere, tuzamugira dute igihe azasabirwa? Amen. Haleluya. Ndanezerewe mu by'ukuri, nshimiye Imana kuri uyu mugoroba. Imana kandi yongeye kuduheza, twabaye mu byiza mu masaha yatambutsa mu gitondo kugeza kuri aya masaha, turacana mu buntu bw'Imana. Imana nihabwe icubahiro. Dushimiye kuri korari ukuboko kw'iburyo, ndibuka mu gihe cyatambutse twari hara kuri paruwase mu Gatenga, mwambereye inshuti nziza, nakomeje kubakumbura no kubatekereza. Imana ishimwe ko tubonanye. Nanabonye ko mufite ikindi giterane ku 15 bari abayobozi hari muzajya, turaziranye. Nagiye mbona badushira kuri urwo rubuga, twamenye amakuru ko muzagendayo. Imana ikomeze bashigikire mwivuga butumwa ryanyu. Haleluya. Kubera ibyishimo byanze ndavuga ati se uku kuboko kw'iburyo se ngumane nabo koriki, nabuze ico nakora. Ariko muri make ibyo muzaza mukora
muja mumenyesha. Gusa vuze ngo mbaye muterankunga wanyu sinaba haje byaba bitwaye. Haleluya. Mwagize neza, mwaturirimbiye neza. Icyari gikomeye, icyari kigoye, Yesu yarakirangije. Haleluya. Yesu, Imana yaduhaye Yesu. Bibiliya ndi kwivuga ngo ubwo utimanye umwana wayo Yesu Kristo umwana w'ikinege ikamuduheza ku bwacu, izaburute kumuduhanana n'ibindi byose. Reka nkubwire, ico cyari gikomeye kwari kubona agakiza, ariko agakiza twarakabonye, ibindi ni nyongera. Reka nkubwire, abo gutinda ku bantu uzutinda ku Mana. Abantu barashobora kukwambura umwenda bakwambitse, ariko umwenda Imana yakwambitse ntawashobora kukwambura. Dawidi, Yosefu bene se bamwambuye, bene nyina bamwambuye umwenda bamwambitse rya kanzu, bamwambuye rya kanzu bari baramwambitse, ariko ntibamwambuye icyo Imana yamuvuzeho, ntibamwambuye isezerano ry'Imana, ntibamwambuye umwenda Imana yamwambitseho. Ageze kwa Potifari, muka Potifari amwambura ikoti yari yaramwambitse, amwambura ikoti yamwambitse, ariko ntiyamwambuye icyo Imana yamuvuzeho, ntiyamwambuye umwenda Imana yamwambitse, ntiyamwambuye umwenda Imana yamwambitse. Abantu bashobora kutwambura akazi kuko nibo bakaduhaye, barashobora kutwambura icyo baduhaye, ariko ntibaza batwambura icyo Imana yaduhaye, ntibaza batwambura icyo Imana yaduhaye. Barabitwambura, bazabitwambura tugatega amaboko, bazabitwambura tukemera, bazabitwaka nibo babiduhaye tugatuza, tugaceceka, tugatega amaboko, ariko icyo Imana yatuvuzeho, icyo Imana yatwambitse ntiwakitwambura, ntawakitwambura, tuzagera ku cyo Imana yavuze. Haleluya. Dawidi wa munsi Sawuli yagerageje kumwambika ya myenda, imyenda ikomeye imukingira, ariko Dawidi atera intambwe aravuga ngo bisinabimenyereye, uyu mwenda wambitswe n'abantu, ndagume n'uwo nambitswe n'Imana, uruhago rwanje n'imvumba yanjye niyo ngumana nayo. Dawidi anesha Goliyati. Haleluya. Tuzadutinda ku Mana niyo nziza. Abo twabanye ku manywa, mu gitondo nababwiye ukuntu Imana idukunda. Haleluya. Iriya jambo narivuze ryanditswe muri Matayo ibice 13 umurongo wa 43 na 4 na 5. Haravuga ngo hari umuntu wabonye imarigarita. Imarigarita ni iki? Imarigarita ni ibuye ry'agaciro gakomeye cyane, ariko tiriboneka ku butaka, riboneka mu nyanja, riboneka mu mazi, niho riboneka. Kandi ribuye usanga ririmo ikintu cy'agakono cy'ikibindi, nico kiba gitwikiriye iribuye, kandi usanga inzoka iriryamye hejuru. Rero ni ubutunzi bukomeye, ariko inzoka iburyamye hejuru. Kugira ngo uzasingire buriya butunzi bukomeye, ni ukubanza kwicira iya nzoka. Amen. Haleluya. Ngiki cyo Yesu yakoze, yabona itorero akabona n'ubutunzi bwiwe, akabona itorero n'ubutunzi bwiwe. Umuririmbyi nuko yaririmbye avuga ngo njyewe ndi ubutunzi bwa Yesu. Umuswahili yaravuze ngo mimi ni chombo cha Bwana ndani yangu muna mali. Mimi ni chombo cha Bwana ndani yangu muna mali. Bishatse kuvuga iki? Njyewe ndi ubutunzi bw'Imana, imbere muri njyewe hari mu butunzi. Haleluya. Yesu yarimo abona itorero, yarimo abona iterero, akaribona ari ubutunzi bukomeye, ariko kugira ngo abushikire hari inzoka yari uturyamye hejuru. Niko mwaturirimbiye, twari mwishima wicura burindi, twavyiringiro twari rufite zo kuzabaho, twari dutandukanijwe n'Imana Data rurema, twari mu bubata bwa Satani. Satani ni wari udufiteho ububasha, ariko Data ugahara ku ngoma araza aramanuka. Haleluya. Ya nzoka yimena umutwe ariyo Satani yironke bwa butunzi. Haleluya. Turi ubutunzi bwa Yesu. Amen. Haleluya. Mwumviye mirimo Yesu yakoze. Nagiye mbigarukaho mvuga ukuntu Yesu yadukunze. Amen. Kandi babwira nimukora
mukore n'imbaraga, kuko igihe turimo dukora ni igihe cya nimugoroba. Nababwirira jambo ryanditswe muri Matayo rivuga ngo hari umukozi shefu bose yafashe abantu biwe abashyira mu murima, yasanze bazerera ari inzererezi, nta gahunda bafite, nta kazi bafite, baraho ngo agejeje saa 3 ngo afata abandi, bigaragara ko hari abandi bari barimo mbere, ngo afata abandi, ngo asanga baraho ku muhanda nta kazi bafite, ngo abashyira mu murima wiwe, ariko baravugana ngo ni denari imwe nzabahemba. Agejeje saa 3 saa 6 arongera asanga abandi bazerera aho ngaho, abashyira mu murima, bumvikana idenariyo. Agejeje saa 9 yongera afata abandi abashira mu murimo. Agejeje saa 11 afata abandi abashira mu murimo, kandi bari busoze sangahe? Saa 12. Urumva ba saa 11 bakoze isaha imwe. Amen. Kandi ngo ajye guhemba ahera kubahe? Yatangiriye kuri bajya ba saa 11 kandi aribo baje nyuma. Barya bagira bajurira batangiye mu gatondo, arabwira ati hari aho mbarenganije, twemeranye denariyo imwe, ubundi bahaye idenariyo imwe, ikindi niki. Umva uko bivuga. Abatangiye mu gitondo, ayo masaha mu gitondo, uwo ni Adamu. Abatangiye saa 3 ni Aburahamu, saa 6 ni Mose, saa 9 ni abahanuzi, saa 11 ni njyewe, ni itorero rya Kristo. Amen. Kandi ajye guhemba ahera kuri barya ba saa 11. Reka mbabwire, nitwagera mu bwami bw'Imana, Yesu abazaheraho guhemba ni njyewe nawe, ni twebwe, kuko yatuguze amaraso yiwe. Oh haleluya! Ni twebwe azaheraho guhemba. Amen. Kandi reka mbabwire, iyo denari imwe, reka nayivugaho byinshi, reka bivuge iki kintu kimwe gusa, idenari imwe, twese n'ubugingo tuzagira gute? Amen. Ariko dufite isaha zingahe? Dufite isaha imwe. Niyo mpamvu tugomba gukora dushizeho umwete, ko turakora mu gihe cyane mugoroba, ko turakora isaha imwe. Yeme, harubona niko kwihangana isaha imwe, uwo kabaye mugira ibitotsi, uwo kabaye ubona niko kwihangana isaha imwe. Nimwihangane bakristo bene data, dusenge urugendo rwo kujya mu ijuru. Igihe turimo dukora ni igihe cy'umugoroba, dusigaje isaha imwe, Yesu akaza kujyana itorero ryiwe. Amen. Tumweze icyubahiro soje. Ni igihe gito, mureke gusinzira we, nimube maso, ni isaha imwe gusa. Amen. Oh, ndanezerewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimwihangane, ni isaha imwe tuhadukora. Ni kumuririmbyi aririmbye, Yesu azakujana be abakure muri iyi si, azadukiza urupfu, tuje kubana nawe. Bwana sifiwe. Yesu azakujyana be abakure muri iyi si, azadukiza urupfu, tuje kubana nawe mu ijuru. Hoziyana, oh Hoziyana ngwino mwana, Hoziyana, oh Hoziyana ngwino mwana. Tumwicobere Yesu wacu. Oh haleluya. Niba utakwihanganira isaha imwe, ko turakora igihe cyane mugoroba. Amen. Haleluya. Abo twabanye nigeze kuvuga aya magambo. Yesu wa munsi arimo yasanze abigishwa biwe, ahamagara abigishwa biwe, yarababwiye ngo nimusige inshundura zanyu, nimusige inshundura zanyu, muze kuroba imitima y'iki y'abantu. Ijambo ndarikunda. Bwana sifiwe. Yesu nashimwe. Reka mvuga ibintu bitanu biranga umurobyi gusa. Umurobyi, ibintu bitanu biranga umurobyi. Umurobyi muramwumva? Umurobyi muramuzi? Reka mvuga ibintu bitanu bimuranga. Nibiranga umuntu w'umurobyi, biranga abantu bazana abandi kuri Yesu, biranga abaririmbyi beza, biranga abakozi beza, biranga abantu baroba bazana abandi kuri Yesu. Icyambere umurobyi akora, azakora mu gihe abandi basinziriye. Umurobyi akora gihe ku manywa nijoro,
akora nijoro. Amen. Haleluya. Haleluya. Duza dukora igihe cyose. Pawulo niko yabivuze, araga Timoteyo umwana we yabyashije ubutumwa, arambwira ngo Timoteyo we uzukora mu gihe gikwiriye n'igihe kidakwiriye. Wakati ufao hata usiyofaa. Igihe gikwiriye n'igihe kidakwiriye. Murobyi, umukristo mwiza aba maso igihe cyose, niyo abandi basinzira iwe bari maso. Amen. Icya kabiri kiranga umurobyi, iyo umurobyi ajya kuroba azajyana ibikoresho byose. Ntabyo azasiga, azajyana ibikoresho byose mu kazi kiwe, inshundura n'ibindi. Bivuga yuko natwe urugendo rwacu ibikoresho byacu ni ngibi. Haleluya. Ni ijambo ry'Imana, n'indirimbo, n'amaturo, n'amashimwe n'ibindi bisa nk'ibyo ngibyo. Ngibyo zo tujyana muri urugendo rwacu tukanesha Satani. Amen. Icya gatatu ndaba kugitindaho bukeya. Icya gatatu kiranga umurobyi. Haleluya. Icya gatatu kiranga umurobyi. Umurobyi iyo agiye kuroba yatsitara. Ariwe mucyo. Yatsitara. Twatumurikirwa n'umucyo. Yatsitara. Yatara arimo yatsa, iyo yibeshe akarihengekaho gato, igicucu cye kiza kigaragara mu mazi, amafi ntabakishe, yikanga cya gicucu ciwe agahunga. Ariko yitunganije hitara neza, akitunganya hitara neza, ntiyagire akantu agacucu ke ntikagaragare mu mazi, amafi azakurikira wa mucyo, akaza akagwa mu nshundura agafata amafi menshi. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ngo Yesu niwe mucyo wacu. Haleluya. Yesu niwe mucyo wacu. Mu byo dukora tuzadushira Yesu imbere. Mu byo dukora tuzatuvuga Yesu, ntitukaja twivuga. Niwivuga uzabyica, niwivuga uzananirwa, niwivuga tuzagera ku mugambi w'Imana. Ariko iyo dushize Yesu imbere tuzatumukurikira, azadushoboza, azatugeza ku ntego yayo. Dore ikibazo dufite abantu nuko barimo kwishira imbere aho gushira Kristo imbere. Amen. Tuzadushira Kristo hehe? No wa mbere waduhaye amahoro, si uwa kabiri. No wa mbere, Yesu no wa mbere. Iyo twashize Yesu imbere, iyo tutarimo tuvuga ibikorwa byacu, iyo tutarimo twivuga, tukamurikirwa n'umucyo wa Kristo, tukavuga Kristo, ibyo dukora bigira umusaruro. Haleluya. Haleluya. Icyakane kiranga umurobyi nuko mu nyanja haba harimo ibisimba, ibikoko, haba harimo ingona n'ibindi bisa nk'ibyo. Hari igihe rimwe na rimwe bibahitana. Muri uru rugendo niko bigenda, hari aho tugera tugahura n'ibibazo bikomeye, ariko Pawulo niko yabivuze. Haleluya. Pawulo bigeze kumbwira ngo Pawulo we usubiye i Roma, nugera i Roma bazagufungira i Roma. Aravuga ngo siniteguye gufungwa gusa, no gupfa ndabyiteguye nzira Kristo. Aravuga ngo nari nabuze tike injyana i Roma, none bampaye rifite, mbonye uburyo ngiye kuvugira Yesu i Roma. Hari abagabo bakoreye Imana. Amen. Icya gatanu kiranga umurobyi. Amen. Muzareba abarobyi iyo bavuye kuroba, iyo batashe bafashe amafi menshi, bazabishima. Natwe tuzishima umunsi tuzagera kuri Yesu, twerekanye imirimo twakoze, turimo dutunda imiba, tuzanezerwa. Amen. Reka tugaruke kuri iki gitabo twasomye kugira ngo tutajyana umwanya munini. Iki gitabo ni indirimbo za Salomo. Amen. Abandi mu Giheburayo bacita ngo ni indirimbo isumba izindi. Salomo, kuko Salomo yanditse cyangwa se yaririmbye indirimbo 5,000, aca imigani 3,000. Amen. Haleluya. Salomo yandika ibitabo 3. Yanditse igitabo cy'imigani, yandika igitabo cy'umubwiriza, yandika n'igitabo cy'indirimbo za Salomo. Kandi ibi bitabo 3 yabyanditse mu bihe 3 bitandukanye. Salomo yigeze guhabwa ubwenge n'Imana.
Salomo asaba Imana, ayisaba atamba ibitambageza ibitambo 1000, ajya ku gasozi gasumba utundi dusozi ku kanunga, ngo arangije asaba Imana atamba ibitambo 1000. Imana yamubwira ngo Salomo saba icyo ushaka. Salomo tiyasaba ibijyanye n'amarangamutima yiwe. Ubundi ibyo dusaba kenshi dusaba ibijyanye n'amarangamutima yacu, lebezwe, ibyifuzo. Ariko iyo dusabye ibitajyanye n'ibyifuzo byacu, tugasaba ibyifuzo bya rubanda nyamwinshi, tugasaba Imana izibyumva. Salomo aravuga ngo Mana sabye ubwenge, ubwenge bwo guca imanza, bwo gucira ubwoko bwawe imanza zitabera, kandi unuzuze mu ubwenge bwawe buturutse mu ijuru. Imana amubwira ngo Salomo usabye neza, utansabye gukomera, utansabye icubahiro, utansabye ubutunzi, n'ibindi utansabye ndabiguhaye. Mu bakubanjirije n'abariho n'abazaguheruka ntawe uzahwana nawe. Amen. Kuko yamenye gusaba neza. Ico gihe rero kiri mu bushake bw'Imana niho Salomo yanditse kino gitabo c'indirimbo c'imigani. Nico gihe yacanditse. Nyuma yabwo rero Salomo aza kugushwa n'abagore. Babagore b'abanyamahanga, kuko niwe dusanga washatse abagore benshi. Salomo yari afite abagore 1000. Niwe muntu washatse abagore benshi. Wambaza ngo ese aba bagore 1000 Salomo yabaga nabo gute? Yararagahe. Muzi ukuntu Salomo yabikoraga? Yabonaga bugorobye ngo akabashira bose ku mirongo, ngo akagenda basoma. Uwasomya kumva aramunejeje, abo joro niho yararaga. Nubwo nibwo buzima yarabayemo, yararusha. Salomo rero ashaka abagore 700 n'ishoreke 300. Za shoreke yashatse zari imishoreke z'abanyamahanga. Bazana imana z'ibigirwamana byabo. Salomo atangira gupfukamira ibiti n'amabuye ngo niyo mana ya Isiraheli. Imana irababara. Nico gihe yanditse indirimbo za Salomo. Niyo mpamvu muzamumva ngo Salomo ngo umutima wiwe wari warajanywe n'abagore. Kandi Salomo az'abagore yigeze kuvuga ngo we kubana, ngo umugore mwiza w'uburanga ngo udafite umutima, ngo ni nko gufata izahabu ukari kwikira mu zuru ry'ingurube. Tibipfuye ubusa. Yavuze ko bagore Salomo yaravuze ngo awe kubana n'umugore w'ingare ngo waba mu nziva. Ariko inziva murayizi? Abana batoya tibabizi. Kandi ijoro saa 6 z'ijoro saa 8 uryana ukumva umutonye mu gutwi ngo ndererererere. Yaravuze ngo awe kubana n'umugore w'ingare ngo waba mu nziva. Abagore Salomo aravuga ngo awe kubana n'umugore w'umunyamwaga ngo wahura n'idubu bati byana byayo, yagira gute? Yaguhitana. Salomo aravuga ngo kubana n'umugore w'umujinya ngo watura ku gasozi kawe wenyine. Tubireke. Yavuze ku bagore tubirekera aho ngaho. Yarabasi, yabanye nabo. Haleluya, haleluya. Salomo aza kugwishwa n'abagore. Nico gihe yanditse kino gitabo c'indirimbo za Salomo. Igitabo c'umubwiriza yacanditse ari umusaza, arimo yicuza ibintu byose yagize gute yakoze. Aravuga ngo ibyisi byose ngo nabyirutseho, ngo nokwiruka inyuma y'umuyaga. Aravuga ngo ubuzima budafite Imana ngo ntacerekezo bufite. Niwe mugabo tadusanga wicujije igihe cyiwe yagikoresheje nabi. Aravuga ngo icyangarura mu busore ngo igihe cyaje nagikoresha neza. Salomo aricuza, kandi igihe cyatambutse ntikigira gute dicongera kandi kugaruka. Niwe wicujije ku gihe cyiwe yakoresheje nabi. Haleluya, haleluya. Salomo rero nibwo yanditse umubwiriza asiga atanze inama. Hari mu gice cya 12 yahavuzemo amagambo 9. Yaravuze ngo umutwe utari waba umuruzi, utari wagira imvi, ibirorirori n'amaso, ugifite n'amatwi, ugifite mbese ingingo zose, ngo ugomba gukorera Imana gufite ingingo zose. Nibwo Salomo yicujije. Harabaza bibaza ngo ese Salomo yaje gusoza gute? Babagore yaje kubareka, nta mwanya wo gusoma. Ariko reka mbarangira umurongo ko amaherezo ya Salomo. Muzasoma imigani ibice 5 umurongo wa 15. Ndahavuga gusa sinsoma. Ibice 5 umurongo wa 15. Mwumva ukuntu havuga. Ariko cyangwa dusome, mwari dusoma iryo jambo. Somere mushumba. Imigani 5:15. Reka nako nkavugeho. Amen. Ujunywa amazi y'iriba ryawe.
ava mu isoko wifukuriye. Bishatse kuvuga iryo jambo rivuga ni wa mugore we w'isezerano, wa mugore w'inyiga gushaka, bashakanye bombi ari abasore, arangiza avuze ngo uzunywa amazi y'iriba wifukuriye wenyine. Bivuga kuko yasubiranye wa mugore wiwe wa mbere. Amen. Ibindi byose yari yabonye kuko ari iki? Ari ubusa. Iyi ndirimbo rero yaje gukundwa cyane. Mu ndirimbo Salomo yaririmbye, iyi ndirimbo yaje gukundwa cyane. Amen. Haleluya. Iki gitabo cy'indirimbo ya Salomo ubundi mu Banyesiraheli, umuntu utari wakwiza imyaka 30 ntibemeraga ko asoma kino gitabo. Turi kumwe? Yesu ashimwe. Tube nkamuzamurira icubahiro. Yesu ashimwe. Mu Banyesiraheli, umuntu utari wakwiza imyaka 30 ntibemeraga ko asoma kino gitabo cy'indirimbo ya Salomo, kuko wabaga ari umugabo yabaga yujuje imyaka 30 ntiyagisomaga. Ngo baba bakira abana. N'ubu ngubu abana mugakiza ntibaza basobanukirwa ijambo ry'Imana, ariko bamaze gukura bazabumva ijambo ry'Imana. Amen. Haleluya. Rero Abanyesiraheli kino gitabo iyo basomaga kino gitabo ngo bibukaga urukundo Imana yabakunze, irabatoranya, itoranya Isiraheli ibahitamo ku bwoko bwayo. Bakabigereranya ngo nka kwa kundi umusore azahitamo abakobwa ari benshi, ngo ariko agahitamo umukobwa umwe akaba ari warambagiza. Ngo nabo iki gitabo Isiraheli ngo baza bakiririmba mu ndirimbo bakunda kuririmba, iyo ndirimbo barayikunda cyane, ngo bakibuka kuko Imana yabatoranyije ku bwoko bwayo. Natwe rero natwe iyo tukiririmba twebwe itorero, iyo natwe tugisoma twibuka urukundo Data wo mu ijuru yadukunze. Haleluya. Rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Haleluya. Nguko iyo tugisoma iki gitabo kivuga urukundo rw'umugeni n'umukwe, kavuga urukundo rw'umukwe n'umugeni. Mu yandi magambo kivuga urukundo rw'itorero na Kristo, kikavuga Kristo nuko akunda itorero ryiwe. Amen. Abantu bavuga muri iki gitabo rero, kino gitabo kivugamo abantu cyane cyane b'ingenzi batandatu. Havugwamo Salomo agereranije n'umwami w'isi. Niko Salomo agereranijwe n'umwami w'isi. Mu yandi magambo n'umwami, kuko ari yaraguye, agereranwa mu yandi magambo n'umwami w'isi. Satani niwe mwami w'isi, agereranijwe n'umwami w'isi. Uwa kabiri uvugwa muri kino gitabo havugwamo umushunemukazi. Umushunemu agereranijwe n'itorero rya Kristo. Amen. Agereranijwe n'itorero rya Kristo. Uwa gatatu uvugwa muri iki gitabo ni abakobwa b'i Yerusalemu, bagereranywa n'abadayimoni birirwa badutera, birirwa baturwanya buri munsi. Uwa kane uvugwamo ni abahungu ba mama cyangwa basaza banjye. Abangaba bagereranijwe n'ibigeragezo. Aba gatanu havugwamo umwungeri nguri ku musozi, uwo ni Kristo uri mu ijuru. Uwa gatandatu havugwamo murumuna wacu utari wapfundura amabere. Gwese nagera igihe cyo gusabwa tuzamugira dute? Kamaze vuga aka kantu. Haleluya. Haleluya. Dufite murumuna wacu utari wapfundura amabere, nagera igihe cyo gusabwa tuzamugenza dute? Tuzamugira dute? Uyu murumuna wacu agereranijwe n'umukristo mutoya, umukristo udakora mu buryo bw'umwuka. Mureke mbabaza, umukobwa agiye kurambagizwa, umusore agasanga adafite amabere, yamushaka, ntiyanabyara, yaba afite ubumuga. Icya kabiri, umubyeyi akabona abyaye umwana, anagejeje imyaka 18 20 ninga atari yamera amabere, wamuze ntabagize ikibazo, yakumva muri we afite ikibazo, kuko ikiranga umukobwa ko yakuze nuko agomba kugira amabere. Ariko abavuze ngo dufite murumuna wacu utari wapfundura amabere, nagira igihe cyo gusabwa tuzamugira dute? Mwumva uko bivuga, kuko umukobwa amabere nabiraranga umukobwa mwiza uzashaka akabyara. Ibere ry'iburyo bisobanura haleluya n'ukwizera, ibere ry'ibumoso bisobanura imirimo. Umukristo utagira kwizera, utagira imirimo, aracyari umwana. Amen. Haleluya.
hari abakristo ubona mu gihagararo ukabona ni bakuru ariko mu buryo bw'umwuka baracara ababebe, baracara abana. Paulo niko yabivuze ngo nkiri umwana navugaga nk'iby'abana, nakoraga nk'iby'abana, nicaraga nk'abana, ariko maze gukura navuye mu by'ubwana. Haleluya, haleluya, Yesu ashimwe. Ahangaha rero twavuze uyu ni Salomo. Salomo yigeze igihe kimwe kuko yarashatse abagore benshi, yari yarashatse abagore 1000 kuko twabivuze. Bukeye aza kubenguka uyu mukobwa w'umushunemukazi. Salomo amutuma bya bikobwa byiwe bigereranije n'ibigeragezo duhura nabyo buri munsi. Baramubwira ngo mukobwa we, kandi aba bakobwa niko kazi bakoraga kwa Salomo, ngo bari bashinzwe kujya guteretera Salomo, kumushakira abakobwa. Umukobwa wese Salomo yabengukaga yakundaga yamutumaga ibyo bikobwa. Ngaka kazi bari bafite kandi bakagahemberwa, niko bakoraga mu buzima bwabo. Abo ni abadayimoni baduhiga buri munsi. Bahageze umunsi umwe baza kwibesha. Turebe ko turi kumwe, tuzamura ibiganza Yesu wacu we. Haleluya. Baza kwibesha, bagiye kwibesha, baribesha. Salomo yabengutse wa mushunemukazi, arugeranijwe n'umukristo mwiza n'itorero ry'Imana, ngo n'umukristo nyamukristo, ngo aramubenguka. Amutuma aba bakobwa, baramubwira ngo mukobwa, Salomo yagushatse, Salomo yakeneye kuko ubu mugore wiwe. Aravuga ati yo, mfite uwundi mugore wanjye, mfite umugabo wanjye, mfite uwo twakundanye, sinamuhemukira, sinamurutisha abandi, sinamuca inyuma, n'uwanje nanjye ndowiwe. Haleluya. Baramubwira ngo se ko tugize amatsiko yo kumenya uwo mukunzi wawe. Arababwira ngo uwo mukunzi wanjye nduwiwe nawe n'uwanjye. Ntiwatubwira akazi akora? Aravuga ati nakababwira. Nikakora ati ni umwungeri w'intama. Ati wanze Salomo ushaka umwungeri w'intama? Aravuga ngo ni umwungeri w'intama. Atuye he? Atatuye ku musozi. Yavugaga Kristo utuye mu ijuru. Haleluya. Barangije baramubwira ngo tubabarire tukwereke ibinyaburanga byo kwa Salomo. Ahari wewe uza wumva amakuru yiwe ariko tubizi neza. Yo, nguko Satani adushukisha ibintu by'isi by'akanya gatoya bikadutesha bikadukura ku mwami. Ariko umuririmbyi yararimbye ngo nimekwisha kupatana na Bwana ahadi ni deni, nasezeranye n'amaso yanjye, nasezeranye n'Imana. Haleluya, kutazamuvaho. Ngo baramujyana, baramubwira ngo ngwino tukwereke. Icyambere tukwereke, turakwereka igitanda cya Salomo. Kandi iki gitanda cya Salomo baramubwira ngo dore aho uzaza uryama. Dore igitanda cya Salomo cyakozwe mu mahembe y'inzovu, cyagombaga kurama imyaka 400 kitaratakaza ubwiza bwacu. Aramubwira ati dore aho uzaza uryama. Arabwira ati yo, mfite umukunzi wabatanze. Atereka njye mbabwira uwo mukunzi wanjye. Icyambere uwo mukunzi wanjye ngewe umutwe wiwe ni zahabu. Oh, haleluya. Hanyuma umubiri we wose ni amahembe y'intare, ni amahembe yatunganijwe. Oh, haleluya, haleluya. Aramubwira ngo bari bamweretse igitanda, dore igitanda ni amahembe y'inzovu, uzaza ukiryamaho, ni igitanda cyiza, niho uzaza urara kizamara, kizakiramo imyaka 400 kigifite ubwiza bwacu, ni amahembe y'inzovu. Aramubwira ati oya, njyewe umukunzi wanjye. Ati mureke mbe kubabwira nanjye uwo mukunzi wanjye. Haleluya. Uwo mukunzi wanjye njyewe ubwiwe wese umutwe wiwe ni zahabu. Atari ko Salomo umutwe wiwe si zahabu. Icongeyeho iwe wese ikindi gihimba cyose ni amahembe y'inzovu. Arangije amubwira ngo amaboko yiwe, ibiganza byiwe ni zahabu nziza yarimbishijwe. Ati tumva karuta Salomo. Hey! Oh, haleluya. Baravuga ati ntabwo ari tidutoshetse. Ati reka tumujyane mu gikoni cya Salomo. Igikoni cya Salomo, Salomo yaryaga inka ku munsi inka 30 z'inyamibwa. Inka 30. Inkoko zifite umubare. Agakoko kacaga hagaterera mu ngunguru, agaciye hagaterera mu ngunguru, iciye hagaterera mu ngunguru. Niko yarabaye. Ngo bamwereka mu gikoni cya Salomo. Baramubwira ati dore ibyo uzazurya, dore aho uzazurya ntacu uzifuza. Aravuga ati nanjye icyo nzandya
imbuto z'imizabibu. Haleluya. Arabwira ngo inzandya imbuto z'imizabibu, kandi muri izo mbuto z'imizabibu hariho narada, hariho karukuma, hariho mudarasi, hariho na kana. Ibyo ngibyo, haleluya, ngibyo ni iby'inzandya, inzandya narada, inzandya karukuma, inzandya mudarasi, inzandya na kana. Bivuga ngo izo ni indirimbo inzandya, ni ijambo ry'Imana inzandya, ni umunezero, ni amaraso ya Yesu inzandya, ni umubiri wa Yesu inzandya. Tibihuye n'inyama za Salomo we, tibihuye n'amafiriti ya Salomo we. Haleluya. Aravuga ngo ibyo nibyo byo kurya byanje. Haleluya. Aramubwira ngo ibyo nibyo byo kurya byanje. Arongera aramujyana, aramubwira ngo uve kandi dore amariba ya Salomo, dore amariba ya Salomo. Salomo yarakoze amariba, hari amazi yari yarakoze ngo uruhombo rwanyuraga mu rugo mu wiwe ngo rukanamanuka rugaca rugakomeza. Arambwira ngo dore amazi uzaza woga, za pisine nziza, dore amazi uzawoga. Haleluya. Aravuga ati ayo mazi yo kwa Salomo ntacyo ambwiye, njyewe iri bizanyogaho n'iriba ridakama. Aya Salomo arashobora gukama, aya Salomo hari igihe kigera amazi akagenda, ariko iri bizanogamo n'iriba ridakama. Uwo ni Yesu. Haleluya, haleluya. Uwo ni nde? Ni Yesu. Mana umpe kuri ayo mazi, sinzagira inyota ukundi. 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 Maji hayo nisiwe na kiu tena, Bwana unipe maji hayo nisiwe na kiu tena. Bwana unipe maji hayo nisiwe na kiu tena. Bwana unipe maji hayo nisiwe Bwana unipe maji hayo nisiwe na kiu tena. Bwana unipe maji hayo nisiwe na kiu tena. Mana umpe kuri ayo mazi, sinzagira inyota ukundi. Mana umpe kuri ayo mazi, nakunezerewe Mana. Mana umpe kuri ayo mazi, sinzagira inyota ukundi. Mana umpe kuri ayo mazi, sinzagira inyota ukundi. Mana umpe kuri ayo mazi, sinzagira inyota ukundi. Mana umpe kuri ayo mazi, Imana ishimwe.
munemerere tumuhe icyubahiro. Haleluya. Aramubwira ngo winkangije amariba yo kwa Salomo, yewe iriba nogamo n'iriba ridakama, n'iriba ridakama, n'iriba ridakama. Wa Yesu binukije Yesu agana na wa mugore w'umusamariyakazi, yaramubwiye ngo mpa amazi. Aramubwira ngo amazi, uri umusamariya nanjye nkaba umuyuda, duhuriye. Yesu aramubwira ngo amazi ntanga, uyanyoye, uyanyoye, uyanyoye ntazayongera kugira inyota. Finish. Impamvu abantu barimo kugira inyota nuko batanyoye amazi, nuko batanyoye amazi y'ubugingo. Barangije babakobwa baramubwira ngo ngumva abanani. Arabwira ngo ngo genda ni kuri unirabura. Arabwira ngo niyo nirabura n'izuba ry'Yerusalemu ryanirabuje. Basaza banje barantereranye, bangize umurinzi w'uruzabibu, ariko ndirabura, ariko ndi mwiza. Byari bishatse kuvuga iki? Byari bishatse kuvuga ngo uko kwirabura basaza ngo munemere muvuga ngo bari bangize umurinzi w'uruzabibu, ngo ariko sinarurinze. Niki Satani arimo kukurindisha? Ntiwemere ko Satani akurindisha ibitari by'agaciro. Arambwira ngo bangize umurinzi w'uruzabibu, ariko sinarurinze. Niyo bantereranye ngo n'izuba ry'Yerusalemu niyo nirabura, ariko ndi mwiza. Zashakaga kuvuga iki? Iyo ni itorero ry'Imana. Iyo abantu baturebera inyuma batuka batwita amazina bashaka, ariko imbere turi beza, imbere turi beza, turaruta inyegamo za Salomo, turaruta amahembe y'inzovu. Kuko muririmbyi umwanditsi ariko yanditse yaravuze ngo mwumve ikindi azakora, ngo ukuboko kwe kw'ibumoso kuranseguye, ngo kw'ibumoso kuramfumbase, nawe ubuzwa n'iki kumushima. Haleluya, haleluya. Binibukije Salomo yubaka urusengero, yubaka ihema nako mu butayu. Igihe Mose yubaka igihema ryasakajwe n'ibintu bine, ariko nta mwanya wo kubivuga, reka mvuge kimwe gusa. Ikintu cyasakaye iri hema ngo bafashe uruhu rw'inyamaswa yitwa towashi, ngo barisikira igitwikirizo cyo gusakara ihema. Reka mvuge inyamaswa yitwa towashi gusa bukeye. Tumutambire icyubahiro wacu. Amen. Iyi nyamaswa ya towashi ni mbi, uyirebesheje ijisho ni mbi. Kandi ntiboneka hano, iboneka mu manyanja, muri za ocean, muri za mer, mu nyanja, iboneka mu nyanja. Ariko uyirebye ni mbi, uruhu rwayo ni rubi. Ariko impamvu barukunda, impamvu barukunda nuko rwa ruhu mu mvura rigumana bwa bwiza bwaryo, ku zuba buza bugumana bwa bwiza bwaryo. Muzareba uruhu iyo barwanitse, iyo imvura irunyagiye, izuba rikaruvaho, ruzarugira gute? Rurikunja. Ariko uruhu rw'inyamaswa ya towashi, imvura irunyagiye, rugumana bwa bwiza bwaryo, izuba ryava rikagumana bwa bwiza bwaryo. Aramubwira ngo aryo uzagira igitwikirizo, bisobanura uwo ni umukirisitu nyamukirisitu. Haleluya. Niyo tutari beza, tutanogera abantu mu maso, bamwe batwita amazina bashaka, ariko turi beza. Haleluya. Turi beza. Mu mvura twera imbuto, ku zuba twera imbuto, turi beza. Niyo nirabura n'izuba ry'Yerusalemu ryanirabuje, n'ibigaragazo byanirabuje, ariko ndi mwiza. Tumuhe icyubahiro. Haleluya. Niyo nirabura ariko ndi mwiza. Amen. Reka tujyare twasomye kugira ngo ducunguze umwanya. Hariya twasomye twavuze ngo yeme mw'abakobwa b'i Yerusalemu mwe, ndirabura ariko ndagize gute. Reka ije kuri 7. Yaravuze ngo yewe uwo nkunda umutima mbwira aho uragirira. Umugeni yambwiye ngo mbabarira mbwira aho uragirira naho ubyagiza. Aramubwira ngo ahinza ndagirira ngo ni ku misozi miremire. Ahinza ndagirira nta handi Yesu azaragirira, ni mu itorero ryiwe. Ngaha haza turagirira n'ubu araturagiye. Niyo mpamvu umwanditsi yanditse ngo azanjana iruhande rw'amazi adasuma, agasubiza intege mu bugingo bwanje, ngo naho nangira mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya ikibi cyose, kuko ndi kumwe na Yesu. Ishimbo yiwe niko ni yiwe, nibyo bimpumuriza. Haleluya, haleluya.
ishimbo n'inkoni yiwe nibyo bimpumuriza. Abo twabanye ayiwe kungiye gutandukira we, abo twabanye nababwiye ishimbo hari ibintu bitandatu nababwiye Dawidi yitwazaga. Munemerere mbivuge. Haleluya. Tugira dutya namba tukiri kumwe. Nababwiye ngo hari ibintu bitandatu Dawidi yitwazaga. Ikintu cya mbere Dawidi yitwazaga inkoni. Muri Luka ngo Yesu ni inkoni yanjye ngenderaho, Yesu ni inkoni yanjye ngenderaho. Inkoni bisobanura ngo ni ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana niryo tuba twitwaza muri urugendo rwacu rwo kuja mu ijuru. Icyakabiri Dawidi yitwazaga ishimbo. Ishimbo yari igondamye, ni inkoni yari igondamye. Iyi shimbo Dawidi niyo yaragiranaga intama imikumbi. Ngo igihe imikumbi ngo yajyaga mu mihanamanga mu manga, ngo yayiragirishaga ya shimbo. Intama yajya gutemba akayigaruza ya shimbo. Ngo yagwa mu busha akayigarukana ya shimbo. Bisobanura izo ni imbabazi. Haleluya. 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 Pardon, bisobanura ngo uwo ni umwuka wera. Ni uhora undagira. Ni kumuriza rimse ngo ni uhora undagira, ni uhora unyobora. Ni umwuka wera. Icya gatatu yitwazaga umuhumetso. Umuhumetso wamusishije yitwazaga umuhumetso. Umuhumetso usobanura iki? Usobanura amasezerano. Nababwiye ngo icyo turusha abandi nuko tubarusha amasezerano. Haleluya. Nuko tubarusha amasezerano. Muri Israeli bivuze ngo tereye umusozi ndaruha, ambwiye ko azaza. Tereye umusozi ndaruha, ambwiye ko azaza ndaruka. Ngicyo turusha abandi, tubarusha amasezerano. Umusozi w'ubupfakazi urarusha, umusozi w'inzara urarusha, umusozi w'ubugumba urarusha, umusozi w'ubukehe urarusha, umusozi w'amagambo urarusha, umusozi w'ubukene urarusha. Ariko iyo tuwutereye tukumva tugiye kunanirwa, tuba twumva ijwi ritwongorera ngo komera shikama, Yesu azagaruka. Haleluya. Ngicyo turusha abandi nuko tubarusha amasezerano. Haleluya. Imana ishimwe kandi Imana iduha umugisha. Ikindi Dawidi yitwazaga inanga. Ngo yaracurangaga n'inyoni zirimo ziguruka ngo zikamutegera. Inanga bisobanura ngo haleluya, bisobanura ngo ni ibyishimo. Icyo turusha abandi tubarusha ibyishimo. Amen. Haleluya. Tubarusha ibyishimo. Katugaruka twasoma. Aravuga ngo mbwira aho uzagiza. Aho uzagiza umukumbi wawe, mbwira aho uragirira naho uzagiza. Aramubwira ngo aho ndagirira naho uzagiza nahangaha. Niho Kristo azaragirira, niho Kristo azabyagiriza. Amen. Arambwira ngo kumutapuwa mu biti byo mu ishamba. Kaduze gusoza. Kumutapuwa mu biti byo mu ishamba ni kumukunzi wanjye ameze mu bandi. Umutapuwa ni iki? Aravuga ngo nicaye munsi y'igicucu cye ngo amatunda yiwe yagize guteyemewe yarandyoheye. Bishatse kuvuga iki? Umutapuwa ni umusaraba wa Yesu. Haleluya. Ni umusaraba wa Yesu. Amatunda ni imirimo Yesu yadukoreye ku musaraba. Iyo turi munsi y'umusaraba niho tuza tunezerwa, tukahugamira izuba, tukahugamira imvura. Ni kumurira ibyaririmbye yaravuze ngo mu mvura mbere ubugamo yambereye ubuhungiro. Israeli ku manywa yababeraga inkingi y'igicu, nijoro akababera inkingi y'umuco. Aravuga ngo ntahane ni ku musaraba. Muri zikaririmbye yaravuze ngo munsi yawo niho mbonera amahoro. Haleluya. Niho mbonera amahoro. Aravuga ngo umukunzi ngo kumutapuwa mu biti byo mu ishamba ni kumukunzi wanjye ameze mu bandi. Umutapuwa ni igiti kirekire kiza gikura cyiza cyane, kandi iki giti kiba mu ishamba hagati. Umunebwe ntaza kibona, kiza kibona n'umuntu ugenda kageriyo. Niko na Yesu ameze we. Yesu ntaza apfa kubonwa gusa, abonwa n'uwamushatse. Ku ijambo rye rivuga ngo ushaka n'umwete niwe uzagira gute, niwe uzambona. Amen. Kandi amatunda ni imirimo Yesu yagize gute, yakoreye igorigota. Umusaraba ndawukunda. Ubushize nawe uvuzeho gateka. Ndawukunda umusaraba. Ndawukunda umusaraba wa Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Umusaraba ndawukunda. Amen. Hariya twasomye ku bice bitatu. Byavuze ngo tugitandukana gato, shaka umukunzi wanjye ndamubura, ariko ngenze aho ndamubona. Ngo mubonye. Yo haleluya. Ngo mubonye nanga kumurekura. Ngo ndamufata ngo mujyana mu cyumba cya mama wambyaye. Fata Yesu waye kumurekura. Kandi ndahandi tumubika. Icyumba cya mama wambyaye ni mu mutima wawe. Niho tatubika Yesu.
Haleluya. Yesu aho tumubika ni mu mitima yacu. Amen. Fata Yesu woye kumurekura. Hariho byinshi bihabiza, hariho byinshi ugenda uhura nabyo bituma warekura Yesu, ariko fata Yesu woye kumurekura. Haleluya. Fata Yesu woye kumurekura. Kandi ahandi uzambuka niko yanabivuze, yaravuze ngo mwana ubakira inziki, aravuga ngo ijuru ni intebe yanjye, isi ni intebe y'ibirenge byanjye, wanubakira inzuki, dore inzu Yesu azabamo ni umutima. Ufata Yesu woye kumurekura, umushire mu mutima wawe. Dusenga Imana. Amen. Imana idufashe, Imana idufashe, Imana idufashe, Imana idufashe, Imana ibahe umugisha. Haleluya. Reka ducunguze turekera aho ngaho, ariko aho tugomba kwibera ni ku musaraba. Amen. Muhaguruke dusenga Imana kugira ngo tuze kumva n'amakorari n'ubundi. Iyi ndirimbo ndayikunda, n'ubushize narayirimbye. Amen. Wa muntu twayifatikanije yaje. Yesu ku musaraba yadupfiriye twese, aduze n'Imana, niwe data wa twese, wa mwenda wahera kera nibwo watabutsemo, yewe nawe twarababariye, yewe nawe Yesu ku musaraba, Yesu ku musaraba yadupfiriye twese, aduje n'Imana, dale kostela monda tesante, wa mwenda warahera ziko watabutsemo, yewe nawe twarababariye, dale kostele mondela yewe kotash. nawe, yewe nawe, manishimwe, manishimwe, yewe nawe twarababariwe, yewe nawe, yewe nawe, abababaye bose we, abababaye bose, genda ubabwire Yesu, abari mu ntambara cyangwa bageragezwa, birimba mu misozi, bumva inkuru nziza, kuko Yesu ashobora kubakiza, yuko Yesu ashobora kubakiza, kuko Yesu ashobora kubakiza. oh nitugera kwa data, nitugera kwa data, aho tuzanezerwa cyane, tubonye uwaducunguye, nta byago nta ntambara bizongera kubayo, tuzahimbaza umwami wacu Yesu, tuvuge twese, tuvuge tutishimwa mukiza, tuzahimbaza umwami wacu Yesu, tuvuge twese shimwa mukiza, oh tuzahimbaza umwami wacu Yesu, haleluya, tuvuge twese shimwa mukiza. Tweka mwezi chwere Yesu wacu we. Haleluya, haleluya. Akomana we. Yesu ku musaraba, Yesu ku musaraba yadupfiriye twese, yaduje n'Imana, niwe data wa twese, wa mwenda wahera ziko watabutsemo, yewe nawe twarababariwe, yewe nawe, yewe nawe twarababariwe, yewe nawe twarababariwe, yewe nawe twarababariwe, yewe nawe twarababariwe, yewe nawe twarababariwe. Oh, hallelujah, hallelujah, amen, amen. Reka dusenge kugira ngo tuze kumva n'abandi baririmbye. Ninde ushaka kwakira Yesu kumwami n'umukiza wiwe? Salomo byisi byose yabigiyemo, ariko aravuze ngo byose ni ubusa. Reka nkubwire, ntabwo uragera kaho winezeza ka Salomo. Salomo yari nka 30 ku munsi. Salomo yari afite ubukire buteye ubwoba, ariko byose yabonye ari ubusa, ababazwa n'igihe kiwe yatakaje ataramenya Imana. Ngwino, urahari, zamura ikiganza cyawe ahuri. Ninde ushaka ko tumusabira imbaraga z'umwuka wera? Wabaragize intege nkeya, wabaracitse intege, wabaragende mu bidafatika, wabarivuruvunjije mu byisi, ariko zamura ikiganza cyawe. Yesu ni inshuti yawe, aragukunda. Zamura ikiganza ahuri.
Zamura ikiganza cyawe aho uri. Yesu aguheza umugisha. Komeza uzamure cyane. Zamura ikiganza cyawe aho uri. Ngwino usange Yesu ni umwami w'amahoro. Ngwino usange Yesu arakuruhura. Ngwino usange Yesu araguha amahoro. Ngwino usange Yesu arakugirira neza. Muri Yesu harimo byose. Ngwino ubwire Yesu n'inshuti zawe. Ngwino ubwire Yesu n'inshuti yawe. Komeza uzamura ikiganza cyawe. Zamura ikiganza cyawe. Zamura ikiganza cyawe. Zamura ikiganza cyawe. Tubwire Yesu n'inshuti yawe. Niyo nshuti yawe. Ababaye bose genda ubabwire Yesu, abari mu ntambara cange bageragezwa, umve inkuru nziza kuko Yesu ashobora kukiza, kuko Yesu ashobora kubakiza. Harundi tugiye gusoza. Ngwino nawe, ngwino ubwire Yesu niwe nshuti yawe. Ibyo wagendeyemo byose Yesu arabibabarira. Waba utanaherutse n'amateraniro, waragize intege nkeya, ngwino tukubwirire Yesu k'inshuti yawe. Ngwino tubwire Yesu k'inshuti yawe. Ngwino tubwire Yesu k'inshuti yawe. Nsaba abakozi b'Imana begere hafi. Ngwino ubibwire Yesu niwe nshuti yawe. Ngwino ubibwire Yesu niwe nshuti yawe. Nawe urahari. Reka tubwire Yesu niwe nshuti yawe. Nimumpere umukozi w'Imana mikoro. Atujya imbere mu masengesho. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Karibu gusenga. Mana Dokos. Mandala kotele. Oidelafa. Asante mtakatifu Yesu. Sifa kwa Mungu. Tunakushimiye. Tunasema asante kwa jioni ya leo. Tunapiga asante. Turagushimiye turi muri literaniro. Sifa zikurudirie. Sifa uraturyoshye. Uraturyoheye. Turagushimiye. Hallelujah. Mandala kotas. Dele kokas. Bodela fakas. Dele. Delemas. Eko kakasaka. Mandela kokas. Hallelujah Yesu. Utubereye mushya Yesu. Hallelujah. Turagushima. Hallelujah. Turagushima. Urakoze Yesu ugize neza. Mu ijambo rimwe reka twongere tukubike muri iki cyumba. Reka twongere kugendana nawe. Hallelujah. Tumenye iby'agaciro twakiriye. Hallelujah. Oh hallelujah. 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 Abakiri bato bakure bamwe ku mata y'umwuka wera adafunguye. Urakoze Yesu. Ijambo ryawe ryongera umumaro. Ijambo ryawe urekeregera kuri bose. Ribahindura ibyaremwe bisha. Dodele mendele godele. Aidele bakas. Mwene data arapfukamye. Asante Yesu. Yatuye iby'agakiza kuko yifuza kukwakira nk'umwami n'umukiza. Umubere byose w'Imana we. Mubere igisubizo. Umuhemburo mugire neza. Mubere byose ma. Izina ryo ryandike mu gitabo cy'ubugingo. Kandi mwandike mu gitabo cy'ubugingo. Hagurutse. Umunezerwe kandi mwishimire Yesu. Bizakora byose. Uyu munsi yicuza ibyo yabayemo bitari byiza. Hallelujah, hallelujah. Maze afata icyemezo cyo gukora ibyiza. Iki gishoro cyose. Hallelujah. Abaririmbyi baririmbye. Ijambo ryavuzwe n'uyu wari ukeneye n'abandi bataje bafatisha ijambo. Hallelujah. Kuva uyu munsi babe ibyaremwe bishya. Amen. Kandi n'iteraniro twese nuko imbaraga zawe zibe kuri twese. Turagushimiye kubw'imbabazi zawe. Turagushimiye kubw'ijambo ryawe ry'ubugingo. Tugukomeye mu mashyi. Tukuvugirije impundu. Uhimbarizwe kuri Imana yacu. Amen. Reka sabe mwarimu n'ubundi umushumba w'iri torero asengera abera bose bahagurutse. Imana duhe imbaraga muri uru rugendo. Karibu.
reka twese tubwire Kristo ngo turashaka kugira ngo tukubike mu cyumba, turashaka kugushyira mu mutima, kuko nitumushyira mu mutima bya bindi byose birwaniramo biri busoke biri buhunge. Birashoboka yuko koko na Yesu wamwakiriye ariko ukaba utaramubitse, akaba hari igihe asohoka, ariko reka tumubwire ngo turashaka kugira ngo tubane nawe. Ngwino mukiza twibanire, unyibwirire icyo unyifuzaho, nanjye nkubwire ibinyuzuye umutima, maze mukiza twibanire, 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 twibanire. Uwiteka Imana ikomeye, Imana ifite imbaraga kandi ifite ubutware, Imana yatuboyoboye inzira nziza, Imana yaduhaye Yesu. Ntabwo twari dukwiriye, twari turi kure cyane, ntabwo twari tuzwi, ariko dutangira Yesu ku musaraba i Golgotha. Yesu, Yesu wambonye gute? Yesu, Yesu unsanga hariya kwa ba data, kwa ba sogokuru, hariya hatari heza, hariya habi, hariya mu businzi, hariya mu bujura, hariya mu nzangano, hariya mu mashyari, hariya mu burozi, hariya wansanzeyo gute? Hariya wansanzeyo gute? Oh, wanshiye Yesu, wanshiye Yesu, ariko nushimwe. Ariko aya masaha ubwoko bwawe, abana bawe, haleluya, duteranye gutyo, duteranye gutya, turashaka kukubika mu cyumba. Ngwino ugume mu cyumba, ngwino ugumane natwe mu cyumba, ngwino wicare, ngwino wicare, niwicare muri aba bagore, niwicare muri aba bagabo, niwicare muri aba basore, niwicare muri aba bakobwa, niwicaramo turambara neza ibidukwiriye, niwicaramo ntabwo tujya kwifuza ibitagira umumaro, niwicaramo turanyurwa, niwicaramo turabona, ntabwo tureba ibirorirori, niwicaramo mwami Imana yacu, niwicaramo ikara ryaka riracishwa ku minwa yacu, maze tuvuga ibikwiriye. Reka tugukomere amashyi, tugukomeye amashyi twese, tukuvugirije impundu, turagucurangiye, tuguhaye icyubahiro kubw'imirimo n'ibitangaza ukoze byose, ni mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umucunguzi wacu dusabye twizeye, amen. Aleluya. Turafashijwe.